ukaba umurambo ukaba izina ritandukanye iyo nibutse ko wanyijije kunywa kanyanga ibyo nabyo ntibintera isoni zo kudukana burya dufite impamvu zo guhana kuri imana ntabwo dutinda kuguhamya ngo kuri imana ngeze mu rugo ngura ibiryo ngiye kubona mbona ibyo biciye hejuru kuri parafo yari ijyanye umwumbati yari ikuye muri resitora twari duturanye icyo ngiye nta byiringiro nagiraga ariko iminsi ukigendeza mbona ineza yawe ubiyambuye n'ifiriti singiye ibyo ahora kuko hari ibyo ugaburira birenze ifiriti Thank you.
Imani sim. Imani sim. Imani sim.